welcome kuri mass nobis chano yawe iriho kubera wowe. Kenshi abantu baganira ku madini atandukanye bibanda cyane kutandukaniro rishobora kuba riri hagati yayo, ariko nyamara bakirengagiza byinshi ayo madini ashobora kuba ahuriyeho. Muri iyi video twagutegura ibintu bitanu bitazwi na benshi abakristo n'abayisilamu bahuriyeho. Ku mwanya wa mbere na Aburahamu. Yaba abakristo cyangwa abayisilamu bose baha Aburahamu icyubahiro cyinshi cyane, kubera yuko mu nyigisho zabo bavuga yuko Aburahamu ari we se w'abemera bose. Iyi ikaba ari nayo mpamvu amadini atatu ariyo Isilamu, abakristo hamwe n'abayuda bakunda kwitwa Abrahamic Religions, kubera yuko yose ari amadini akomoka kuri Aburahamu. Kuba Aburahamu afatwa nka se w'abemera ku bayisilamu ndetse no ku bakristo tubisanga mu bitabo bikomeye bitagatifu aribyo Bibiliya na Kurani. Urugero, muri Bibiliya mu ntangiriro igice cya 13 ku murongo wa kabiri havuga yuko Imana yasezeranyije Aburahamu ko izamukomoraho ubwoko bunini cyane kandi ko izamuhundagazaho imigisha myinshi. Naho muri Korowani 2 ije nka Surat al-Bakara ku murongo w'135 n'136 havuga yuko abantu bose bagomba gukurikira imyemerere ya Aburahamu kuko ariyo myemerere nyayo yavuye ku Mana. Iyi ikaba ari nayo mpamvu mu nyigisho za Isilamu bavuga yuko Muhammad atari we watangije Ubuisilamu, ahubwo ko yaje gukomeza misiyo y'intumwa zamubanjirije yo guhamagarira abantu gukurikira imyemerere ya Aburahamu. Ikintu cya kabiri abakristo n'abayisilamu bahuriyeho ni Yerusalemu. Jerusalem cyangwa Yerusalemu ni umujyi usanzwe uri mu gihugu cya Israeli, ukaba ufatwa nk'ubutaka butagatifu ku bayisilamu ndetse no ku bakristo. Impamvu abakristo bafata Yerusalemu nk'umujyi mutagatifu ni uko bavuga yuko ariho Yesu Kristo yapfiriye kandi akanahazukira mbere y'uko azamuka mu ijuru. Naho abayisilamu bakavuga yuko Yerusalemu ari umujyi mutagatifu kubera yuko hasanzwe hari umwe mu misigiti ikomeye cyane ku isi kandi ufite amateka ya kera cyane, kubera yuko ari umusigiti wubatswe n'intumwa Suleiman cyangwa Salomon. Isilamu ivuga yuko uwo musigiti witwa Baitul Maqdis ari wo intumwa Muhammad yazamukiyemo mu gihe yagiye mu ijuru kubonana n'Imana kugira ngo yakire amategeko atandukanye maze ayazane ku bayisilamu. Izo zikaba ari zimwe mu mpamvu twahisemo kubagezaho zerekana yuko Yerusalemu ari umujyi ukomeye cyane, yaba ku bayisilamu cyangwa ku bakristo. Ku mwanya wa gatatu hari Mariya Mutagatifu. Yaba mu myemerere y'abayisilamu cyangwa y'abakristo, dusanga hose bavuga yuko Mariya ari we wabyaye Yesu Kristo kandi ko yamubyaye ku buryo butangaje cyane, kubera yuko yamubyaye nta mugabo afite kandi akaba yari insugi. Aya madini yombi akaba yigisha rero yuko Mariya yabyaye Yesu Kristo ku bushobozi bw'Imana. Amagambo nk'aya tuyasanga muri Matayo 1:23 ndetse no muri Korowani 19 ku murongo wa 20 kugeza ku wa 21. Iyi mirongo dusanga muri Korowani ndetse no muri Bibiliya ikaba igaragaza neza yuko Mariya afite umwanya ukomeye cyane ku bakristo ndetse no ku bayisilamu. Mu gushimangira iyi ngingo, ndakumenyesha yuko muri Korowani ntagatifu harimo igice cyangwa surati yitwa Mariam, bikaba bigaragaza agaciro kanini afite imbere y'Imana. Ikindi kandi, muri Korowani Mariya niwe mugore wenyine wavuzwe hakoreshejwe izina rye, kuko abandi bagiye bavugwa mu buryo butandukanye ariko Imana idakoresheje amazina yabo. Izina rya Mariya warisanga muri Korowani 19 ariyo Surati Mariam ku murongo wa 16. Ikintu cya kane abayisilamu n'abakristo bahuriyeho ni Antikristo. Abayisilamu n'abakristo bemera yuko mu minsi ya nyuma y'isi hari ikiremwa kidasanzwe kizaza ku isi kugira ngo kiyobye abantu maze kibakure mu nzira y'Imana. Abakristo bakoresha ijambo Antikristo mu gihe abayisilamu bamwita Masihi Dajjal. Inyigisho za Isilamu zivuga yuko uyu Dajjal azaba ikigeragezo gikomeye cyane ku bemera Imana kandi ko abazamukurikira bazahanwa n'Imana mu muriro. Ku bijyanye n'ibimenyetso bya Antikristo cyangwa Dajjal, abayisilamu n'abakristo bose bigisha yuko azaba afite ubushobozi budasanzwe, kuko azaza avura indwara zitandukanye, azura abantu bapfuye ndetse azajya atanga n'amafaranga menshi cyane ku bantu bahinduka bakire. Inyigisho za Isilamu zivuga yuko Antikristo azamara igihe ku isi kugeza ubwo Isa bin Mariam ari we Yesu azamanuka ave mu ijuru maze amwice, bityo abantu baruhuke ibigeragezo bye. Iyi ikaba ari nayo mpamvu Isilamu ivuga yuko kuza kwa Yesu Kristo kizaba ikimenyetso yuko isi igeze ku musozo, kandi nayo ni ingingo yerekana yuko yaba abayisilamu cyangwa abakristo bose bemera yuko Yesu Kristo azagaruka ku isi. Ikintu cya gatanu abayisilamu n'abakristo bahuriyeho mu kwemera kwabo ni umuriro n'ijuru. Abayisilamu n'abakristo bose bemera yuko Imana yaremye ijuru ikarema n'umuriro, kandi ko ku munsi w'imperuka bakoze ibyiza bazajya mu ijuru, mu gihe abahemutse bazajya mu muriro. Nk'uko byanditse muri Matayo 25:41, Imana izavuga ibyira bari ku ruhande rw'ibumoso
iti nimugende mwinjire mu muriro ubuziraherezo. Naho muri Matayo 5:19 hashimangira ko abakoze ibyiza bakubahiriza amategeko y'Imana bazinjira mu bwami bw'ijuru bakaguma mu buziraherezo. Inyigisho nyizi ku muriro n'ijuru tuzisanga no mu gitabo cya Korowani mu mirongo myinshi cyane. Urugero muri Korowani 2 ariyo Surat al-Baqara ku murongo wa 81 na 82 havuga ko abirengagije amategeko y'Imana bagakurikira irari ry'imitima yabo bazajya mu muriro ubuziraherezo. Naho abizeye Imana bagakora ibyiza bazajya mu ijuru ubuziraherezo. Ngibyo ibintu bitanu twari twaguteguriye bigaragaza ihuriro hagati y'imyemerere y'abakristo n'iy'abayisilamu. Tubisubiyemo ku buryo bwihuse. Icya mbere, Aburahamu ni se w'abemera ku bayisilamu ndetse no ku bakristo. Kabiri, Yerusalemu ni umujyi ukomeye ku madini yombi. Gatatu, Mariya mutagatifu afite agaciro gakomeye cyane ku bayisilamu ndetse no ku bakristo. Kane, abayisilamu n'abakristo bose bemera yuko antikristo cyangwa masihi dajjal azaza ku munsi w'imperuka. Gatanu, amadini yombi yemera ko hari ijuru hakaba n'umuriro. Hari igitekerezo waba ufite kuri iyi video? Twandikire comment yawe cyangwa uce ku murongo wacu wa WhatsApp maze utugezeho igitekerezo cyangwa ikibazo cyawe. Niba utarakora subscribe kandi ntubure kuyikora bityo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza dutegura. Urakoze cyane kubana natwe.